Turongeye turabasuhuje, inshuti bavandimwe bakunzi ba Nzuri Business Group Limited. Reka twizere yuko mukomeje kugubwa neza aho muherereye hirya no hino ku isi, ari nako kandi tubifuriza guhaha mukaronka. Iyi ngiyi rero ni kampani yanyu ya Nzuri Business Group Limited, kampani ibagezaho imitungo itimukanwa, yaba igurishwa cyangwa se ikodeshwa. Si ibyo gusa, kubera ko turanabubakira amazu meza ajyanye n'igihe, ari nako tubavugururira ashaje. Si ibyo gusa kandi, n'ayo yatangiye kubakwa tuyakorera finissage, ari nako kandi tumanaginga imitungo yanyu itimukanwa, tukabafasha kuyibyaza umusaruro, dushyiramo abakiriya bayikodesha, ndetse tukanabakurikirana ko bubahiriza amasezerano. Ni nako kandi tubashakira ibyangombwa byo kubaka no gusana ku babikeneye. Yes, niko kandi tukwibutsa gukanda subscribe. Kanda subscribe wowe utarabikora, kugira ngo tujye tubana umunsi ku wundi, gatanu kuri gatanu. Wowe kandi ushaka kugurisha umutungo wawe cyangwa kugura, ushobora guca kuri website yacu ya www.nzuri.rw, ukagurisha umutungo wawe nta kindi kiguzi cya komisiyo bigusabye, uretse gusa gufotora amafoto cyangwa se amashusho y'umutungo wawe, ukawushyiraho ibyo ukeneye ko umukiriya amenya byose, ugashyiraho nimero yawe ya telefone ndetse n'igiciro cy'amafaranga ushaka, noneho inzu ukayauploadinga ikajya kuri iyo website yacu, bakakwaka igiciro cyangwa se ikiguzi cya serivisi cy'amafaranga 20,000 gusa, kugeza igihe uzabonera umukiriya. Si ibyo gusa rero, kubera ko nawe ugura ujyaho kuri website yacu, ukareba imitungo igiye iriho, uwo ushimye ukinjiramo, ukishyura 5000 byonyine bya serivisi, ukabona nimero ya telefone cyangwa se contact za nyir'umutungo, mukivuganira, mukumvikana, mukagura ku 5000 gusa bya serivisi uba wishyuye, nta yandi mafaranga uciwe rwose ya komisiyo. Ni karibu cyane rero, nimukomeze mukande subscribe kuri iyi channel yacu, mujye mukomeza kugenda mureba imitungo tugenda tubashyiriraho umunsi ku wundi, gatanu kuri gatanu, yaba igurishwa cyangwa se ikodeshwa. Ni nako kandi wowe ushaka kugurisha cyangwa gukodesha watugana nyine tukagufasha, nawe ushaka ko tukumanagingira umutungo wawe. Nk'uko mwakomeje kugenda mubibona ku mascreen yanyu, murimo murabona ikibanza cyiza kinini cyane, kinini rwose, kirimo amazu ashaje ariko ashobora kuvugururwa cyangwa se agasenywa, ukubakamo inzu ushaka, kubera ko ari ikibanza kiri ahantu heza, kiri ahantu heza cyane. Ni ikibanza rwose kiri hano mu mujyi wa Kigali hagati, kikaba kiri kuri kaburimbo, kuko ni ikibanza cya kabiri cya gatatu uvuye kuri kaburimbo nini. Iki kibanza kikaba giherereye hano mu mujyi wa Kigali rwagati, mu karere ka Kicukiro, mu murenge wa Kanombe, ahazwi nka Kabeza, niho iki kibanza giherereye. Iki kibanza rero kikaba gifite ubuso bwa metero kare 550, kikaba kirimo amazu ushobora kuvugurura cyangwa se ugashyira hasi. Ni amazu atatu avamo 450,000, byumvikane ko nayo atari amafaranga makeya, kandi ni amazu agikomeye wavugurura rwose nta kibazo, cyangwa se ukayasenya ukahubaka, ukajya ukuramo noneho za miliyoni nyinshi. Iki kibanza rero kiragurishwa kandi amafaranga makeya nk'uko mwabibonye, kirashaka miliyoni 80 zonyine kandi ziri négociable, miliyoni 80 ziganirwaho. Ushobora kuza ukagura iki kibanza cyiza kirimo amazu, giclôturé na clôture ikomeye cyane y'amatafari ahiye, noneho ukaba wishyuza ayo mafaranga make make mu gihe urindiriye kuhubaka, cyangwa se ukahavugurura ukazagumya wishyuza. Reka rero tubasabe kuduhamagara kuri nimero zacu, wowe wakunze uyu mutungo cyangwa se ufite indi mitungo ushaka gusura cyangwa kugurisha, duhamagare kuri nimero yacu ariyo 0788486797, cyangwa se 0781330123. Si ibyo gusa rero, kubera ko ushobora kudusanga no ku zindi mbuga nkoranyambaga zacu: Instagram, Facebook page, Twitter cyangwa se X, hose hose n'ubundi twitwa Nzuri Market. Ni karibu cyane rero, turabakunda cyane. Nimukomeze musure iyo website ya www.nzuri.rw, mugurishirizeho imitungo yanyu, muyikodesherezeho namwe mushaka kugura cyangwa se izo gukodesha, byose murajyaho mubibone. Rwose mukorane, mugure, mugurishe, mutunge, mutunganirwe, nta kiguzi cya komisiyo muciwe. Reka rero tukwibutse gukanda subscribe wowe utarabikora, kugira tujye tubana umunsi ku wundi, gatanu kuri gatanu. Ari nako kandi yemwe mwebwe mukeneye aho kuruhukira, mukeneye aho gufatira icyo kurya gitunganyije neza cy'ubwoko bwose, mukeneye icyo kunywa, mukeneye aho kuryama, ibyumba byiza muruhuka mwitegeye umujyi wa Kigali, nta handi mwabisanga, ni muri Finest View Park hano ku Irebero rwose. Ukase hano ku muhanda w'amabuye, ukaza usa n'ugeza kuri uru rusengero ruri mu musozi, aho uba witegeye umujyi wa Kigali wose, ni kari muri Finest View Park, barabategereje cyane. Ciao ciao.